biriwe ndatangira mbibwira nitwa Nzamukosha Josiane ndi umuforomokazi nkora mu bitaro bikuru bya Ruhengeri nshinzwe gahunda yo kuboneza urubyaro si ubwa mbere tubonanye kuba ry'abasura iyi cano yara HI kuko n'ubushize twigeze tuganira ku buryo bwo kuboneza urubyaro muri rusange uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ku buryo bw'igihe kirekire uburyo bw'igihe kirekire rero bwo kuboneza urubyaro ni bwinshi muri rusange ariko nifuza yuko tuvuga ku buryo bumwe uburyo bw'agapira gashyirwa mu muro cyangwa se muri nyababyeyi aka gapira tugira uburyo bw'ubwoko bubiri tugira agapira katagira imisemburo kamara imyaka 10 kugeza kuri 12 hanyuma tukagira n'agapira kajya mu mura nako ariko gafite imisemburo kamara imyaka 5 ubu buryo rero ndifuza kubabwiraho amakuru arambuye cyane ko bamwe baratinya ubu buryo bwo kuboneza urubyaro bibaza bati se kagapira kashyirwa hariya hantu se ntibabanze bakakubaga ese kugakuramo ntibigorana nagira ngo rero uyu munsi tuganire mbamare impungenge ku bijyanye n'aka gapira nk'uko maze kubibabwira karimo ubwoko bubiri reka tubanze tuvuge ko katagira imisemburo aka gapira katagira imisemburo uburyo gakora kabuze intangangabo n'intangangore kuba byahura ngo bikore igi bizavamo umwana nta wundi musemburo wundi nta kindi ni ukuvuga ngo uko gashyizwemo kagufasha gukora ntacyo gahinduye ku mikorere y'umubiri wawe isanzwe kuko nta misemburo gafite ni ukuvuga ngo imihango uyibona buri kwezi nk'uko bisanzwe wenda ushobora kugira impungenge ukavuga uti se ishobora kwiyongera iyo yiyongereye cyane ko iyo tukakigashyira mu minsi ya mbere mu mezi atatu abanza habwo kwiyongera nyine kuko kaba kigana n'umubiri bigira ngo bimenyerane ariko nyuma y'icyo gihe kugeza ku myaka 10 nta kibazo na kimwe ubasha kukageraho ni agapira rero iyo wagakoresheje karagufasha kuko birumvikana n'igihe kirekire umubyeyi aragenda akituriza agakora ibyo akora nta mpungenge z'uko azatwita kakagumana igihe kingana gutyo urumva imyaka 10 ni myinshi kuruta uko wajya ugenda buri kwezi bagutera agashinge ugaruka rimwe na rimwe uranibagirwa ushobora kubagirwa ko bageze kuri randevu ukaba ushobora no gusama mu buryo utateguye ariko aka gapira karagufasha cyane ariko niyo myaka 10 nababwiye si kamara yuko ishira ushobora kugakoresha imyaka mikeya wamara imyaka 3 ukumva ushaka kubyara uragenda bakakagukuramo wamara imyaka 4 igihe cyose wumva urangije gahunda wapanze bashobora kugenda bakagakuramo hanyuma ukikomereza gahunda zawe aka gapira rero kanze nakomeje kukabereka kari muri ambaraje yako ndashaka kugafungura ngo nkabereke mutaza no kugira n'impungenge hari abatekereza ngo ibi byose si uko byajya mu muntu bigakunda ntabwo byajya mu muntu ngo bikunde agapira dukoresha ni aka ngaka urabona ko ari gato cyane aka ngaka ugashyira muri nyababyeyi cyane ko buriya na nyababyeyi buriya iba ari ntoya hari abajya batekereza akavuga se ahantu hava umwana w'ibiro 3 umwana w'ibiro 4 buriya si hanini oya nyababyeyi y'umuntu burya ibingana n'igipfunsi uko upima igipfunsi cyawe kikangana burya na nyababyeyi yawe ntabwo biri kure yawe kandi noneho uko utwita niko nyababyeyi igenda yaguka kuko imeze nka elastic igenda ikweduka igasa niyisanisha n'ibiro by'umwana iyo rero nyababyeyi itari mu mwana ni ukuvuga umubyeyi adatwite nyababyeyi ye iragenda igasubira kuri cya kigero cyayo kaba ari akantu gato cyane reka mbahe nk'urugero rw'aka kantu aka kantu ni agakoresho murabona gafitemo ishusho ya nyababyeyi nyababyeyi wundi ni uko imeze murabona aka kantu gutya ahangaha nyenda nyuze urutoki niko nyababyeyi y'umuntu iba imeze nayifashe nk'uko wafata igice kimwe kigaragara noneho rero iyo tugiye gushyiramo aka gapira urabona yuko aka gapira kugira ngo kajye muri nyababyeyi biroroshye cyane kuko birasa naho bingana ni gatoya cyane ibi rero bindi naberekaga ni ibidufasha kugashyiramo ku buryo bworoshye umubyeyi ntabwo ababara nta n'ubwo ibi bisaba guterwa ikinya kuko nta bubabare bundi bitera ntitubaga mbamara impungenge ku bafite ubwoba bw'uko babaga hari ababavuga bati se ko tuba dufite impungenge yuko nkunda kurwara ama infection nkunda kugira ibiki n'ibiki ibyo bintu byose mbere yuko muganga kugushyiriramo
arabanza akagusuzuma ntabwo tugashyiramo gutyo gusa turabanza tukagusuzuma tukagukorera ibizamini hanyuma twamara kugukorera ibizamini tukakagushyiriramo tubonye yuko koko nta kibazo ko hujuje ubuziranenge kuri wowe ndagira ngo mbereke rero uko kaba karimo ishusho kaba gafite iyo kari muri nyababyeyi uko biba bimeze izi ndodo rero zo turazigabanya tukagira urugero rukwiriye ku buryo n'umugabo adashaka kukumva cyangwa ngo we nyiri kugakoresha kabe kakubangamira nuko ngo kuko aba kameze iyo kari muri nyababyeyi aka ngaho karagenda kakarya mu muri nyababyeyi nta kindi kera kirabara nkuko nabibabwiye kikarimo kuko nta musemburo na kamwe ugafite ugakoresha ko tukita hariho uriya muringa niwe ugufasha kuba watuma udasama hanyuma rero aka gapira nkuko nabibabwiye kamara igihe cy'imyaka 10 kugeza kuri 12 hanyuma umubyeyi yakwifuza ko gakurwamo kagakurwamo aka gapira karinda cyane ku rugero rwo hejuru 99.9% ku mubyeyi ku babyeyi ijana bagakoresheje baba bizeye yuko bafite uburyo bwo kuboneza urubyaro bwizewe murumva ko ni imibare iri hejuru cyane kandi ubuzima bwawe bugakomeza ari bwa bundi bya bindi byo kuvuga ngo navuye ngo nari umutwe bya za ngaruka zose tuzi ziterwa n'umusemburo iyo wakoresheje aka gapira rwose ndakwizeza yuko bigenda neza nyuma yuko muganga gusuzumye akabona ko koko ukwiye kwakoresha akabona yuko imiterere y'umubiri wawe yemeranywa nako bigenda neza rwose uba ufite uburyo bwo kuboneza urubyaro bwizewe hanyuma rero nyuma y'aka gapira k'imyaka 10 nababwiye yuko dufite n'akandi gapira aka gapira kandi ko gafitemo imisemburo ko kamara imyaka 5 ugakoresha iyo yifuje kukakoresha kugeza ku musozo kamara imyaka 5 ariko bitavuze yuko ushaka kugakoramo nyuma y'imyaka 2 nyuma y'imyaka 3 igihe intego yawe wihaye ubona kugezweho ushaka kugakoramo nta kibazo aka gapira rero nako ndagafungura kabereke ibibindi bindi nibidufasha kugashyiramo ko ubwako nakangaka aka kantu gatukura mubona kugeza aha ngaha niko gapira gafitemo umusemburo wa revonogestrege aka gapira akarusho kako nuko umubyeyi wagakoresheje kashobora no kumurinda kugira kanseri y'inkondo y'umura ndetse na kanseri ya nyababyeyi ndetse n'aba babyeyi bakunda kuva bava mu buryo butasobanutse akabona yavuye atazi impamvu yabyo uyu munsi yavuye ejo yavuye aka gapira yagakoresheje ariko yabivuganyeho na muganga kabasha gukosora uko kuva iyo muganga baje kumukorera ibizamini akabona impamvu yabyo abasha kumuha kuba yakoresha ku gapira akabikosora murumva rero ko gafite akarusho kandi murabizi yuko kanseri za z'inkondo y'umura zateye muri iyi minsi umubyeyi rero ugakoresheje kabasha kumurinda kuba yakwandura iyo kanseri y'inkondo y'umura hanyuma rero aka gapira kimwe na kariya kagenzi kako nako gashyirwa muri nyababyeyi nga kuko kangana murabona yuko kari ku rugero rutoya cyane nako urabona yuko kisanisha na nyababyeyi y'umuntu igihe adatwite ni gatoya ntabwo kakubangamira ntabwo ukumva ntabwo kakubuza gukora imirimo nk'uko bamwe babitekereza ndetse n'uburyo kugashyiramo nabwo ni nka kwa kundi nabwo ntabwo tukubaga turagenda tukagashyira muri nyababyeyi hanyuma ibibazo bikaba birakemutse ukikorera ibyo ugomba gukora ukigira muri gahunda zawe ugashakishiriza urubyaro rwawe imyaka 5 yazashira ukagaruka tukaguhindurira waba ushaka kubyara ukagakuramo ukabyara waba ushaka kandi no kongera nabwo birashoboka ukagakoresha nako rero iyo kari muri nyababyeyi kaba kamezemo gutya murabireba nuko nguko murabona yuko rero ni akantu keza cyane sakuma ni akantu k'aka plastike koroshye katabangama uranakagendana rwose ntubyumve rero ndagira ngo mumare impungenge abantu bifuza gukoresha ubu buryo bakaba bari bawufiteho amakuru menshi atari meza
yuko bakabaye bajya kwa muganga bakaganira n'abaganga ahantu hose turatangwa nka hani wacu Musanze ku kigo cy'urubyiruko cya RHI urashobora kugenda bakakaguha ku bitaro bikuru bya Ruhengeri karatangwa mu masantre de sante n'ahandi hose mu gihugu ntekereza yuko ku bigo nderabuzima hose ushobora kuhasanga umuntu wahuguwe uzi kuguha ubujyanama kuri aka gapira ndetse no kukagushyiriramo ndetse n'impinduka ushobora kugera kuko rimwe na rimwe hari impinduka zishobora kukubaho zikosorwa bakazikosora ibintu bikagenda neza ndatekereza yuko ari ibyo nari mfite kubabwira muri uyu munsi hanyuma tuzakomeza ubutaha tureba n'ubundi buryo bunyuranye bwo kuboneza urubyaro.